Njyewe ni njye amakosa yavuyeho. Mujya gushwana? Yego. Ato wamuciye inyuma? Oya. Ubundi hanze aha isi ya romance ni ubwami bunini cyane. Urebye abantu benshi niyo si twiberamo. Biba bishoboka cyane ko hari abo ushobora gukunda ntibagukunde, kandi nanone bishoboka cyane ko hari abashobora kugukunda we ntubakunde. Ese ibi biterwa n'iki hanze aha kugira ngo urukundo rw'iyi minsi rumere nka drama z'igihinde mu mitima y'abantu batandukanye? Umurebye physical uko agaragara, ni umukobwa mwiza w'ikibero, ndetse ashobora kurangaza abasore benshi muri uyu mujyi wa Kigali. Ibi bituma nibaza mu mutima wanjye amagambo agira uti: "Ese ko nawe ari umusore mwiza ushinguye, niki cyatumye urukundo rwa Nyambo na Titi Brown rudashoboka hagati y'aba bombi?" Ese tuzafata iki ubundi tureke iki? Rimwe bakaza bavuga ko ari inshuti magara, ubundi bakaza batubwira ko urukundo rwabo ari nk'urwa Jacques na Rose. Turi couple, ntabwo dukundana like nyine nk'umuhungu nk'abasheri, ahubwo ni inshuti yanjye magara. Ni inshuti magara. Ni inshuti yanjye Icyo bita y'akadasohoka. best. Mwabonye ko ari umwana mwiza. Umunsi umwe baraza bakagira bati: "Twebwe turi inshuti magara, urebye hagati yacu nta kindi." Undi munsi bakaza bagira bati: "Ubundi twebwe turakundana, kandi urukundo rwacu hagati yacu ni nk'urwa Jacques na Rosa, urebye nta n'icyadutandukanya." Njyewe ni njye amakosa yavuyeho. Mujya gushwana? Yego. Ato wamuciye inyuma? Oya. Bamwe bagakomeza kubitekereza nkanjye mu mitima yabo, bakibaza bati: Ese ubundi yamuciye inyuma gute kandi batarakundanye?" Nibyo koko ni agahinda nko kubabazwa n'uwo wakundaga, kuko ibikomere by'urukundo bitavurwa na paracetamol. Ubundi abantu benshi bavuga ko Titi Brown ndetse na Nyambo bakundanaga rwa rukundo Adamu yakundaga Eva. Ariko se ni gute ibyabo byaje guhinduka, ubundi bikazamo kidobya, bagatangira gutukana kuri social media zitandukanye, ndetse bakihakana ko banakundana? Bamwe bakagira bati: "Nyambo yafashe umukunzi we, cyangwa se uwo yitaga umugabo we Titi Brown, ari kumuca inyuma n'undi mugore." Bamwe bati: "Ubundi Nyambo ni umunyarwandakazi wagafashe muri sinema nyarwanda, wenda iby'urukundo rwe na Titi Brown wasanga nabyo byari content, bakikuriramo amadolari ubundi bakituriza." Ariko abantu benshi bakibaza bati: "Ese ubundi urukundo rw'ubu ni sinema cyangwa ahubwo ni seremoni z'ubusazi?" Wowe jya muri comment utubwire uko ubyumva. Njyewe mwari muri kumwe banyita Ngabo y'Isonga ku Isonga, wa muhungu bakunda cyane nk'uko munkunda. Nk'ikimenyetso cyo kudushyigikira, ubanze urebe neza niba wakanze subscribe, share, like ndetse na comment, kugira ngo tujye tubana muri video zacu za buri munsi zitandukanye.